Rwamara oye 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 oye. Murakoze cyane kandi murasobanutse. Uyu mwanya rero nkuko mubizi umuganura ubundi no kwishimira ibyagezweho kandi hakabaho no gusangira kuri uwo musaruro wavuye mu byagezweho. Uyu munsi rero turangaha kugira ngo twishimire ibyo twagezeho kandi tunasangire ibyo twagezeho kuko twese twabigizemo uruhare guhera ku mwana mutoya kugera ku basheshe akanguhe nkuko mubibona. Niyo mpamvu uyu mwanya turi hano turi ingeri zose. Angaha mwahabonye abana, aha hari abakuze, hari urubyiruko. Niyo mpamvu rero tugiye kwishimira ibyagezweho. Akakanya murabona ko bari gukarabya abana. Biriya ni ibimenyetso by'umuco n'isuku bituranga, ni ibimenyetso by'isuku ituranga nk'abanyarwanda. Rero gahunda no gukarabya abana, ubundi bakabaramiza amata ndetse n'umutsima, ubundi natwe tugakomeza tukaryoherwa. Kandi umuntu wese ukumbuye umutsima anceho, umuntu ukumbuye umutsima anceho.
ukuvuga rero Gihanga Ngoma Ijana niwe watangije umuganura, ngira ngo abize amateka baza kudufasha gato, ariko ngira ngo hariho mu mwaka 1900 niho umuganura watangiye, ariko arakomeza biza kugira igihe birahagarara. Ngira ngo muribuka amateka y'u Rwanda hariho imyaka ngira ngo igera kuri 11 u Rwanda rwari ruyobowe n'abanyamahanga. Murabyibuka? Ngira ngo abasaza cyangwa abize amateka baba babyibuka. Ngira ngo icyo gihe n'abanyabungo nibo bari bafashe u Rwanda barabwigarurira. Icyo gihe umuco w'umuganura urahagarara, bahagarika imico yose igihugu cy'u Rwanda. Ingoma yo kuri Gihanga yakurikiza yose irahagarara, ariko ku bw'amahirwe umwami Ruganzu Ndoli wa kabiri amaze kwima mu 1510, rero umuganura urongera uragaruka, kuko icyo gihe umwami Ndoli Ruganzu Ndoli wa kabiri amaze kwima yaciye agarura wa muco nyarwanda, kugira ngo gahunda uko Gihanga yari yayitangije ikomerezeho. Ngira ngo kugira ndibaza ko Ruganzu Ndoli yatwaye n'abadufasha n'ababyibuka, yageze mu 1545 cyangwa 16 hagati aho ngaho. Mu nyuma abandi bamwe barakurikira, umuco w'umuganura urakomeza, kuko wari umuco w'ingirakamaro ku gihugu cy'u Rwanda. Hageze mu gihe cy'impinduramatwara bise ngo ni revolisiyo, ngira ngo kugeza kuri ingoma y'abami ikuweho haje repubulika ya mbere, umuganura urahagarara. Ngira ngo abari bahari muri icyo gihe ngira ngo barabyibuka, umuganura warahagaze. Repubulika ya mbere umuganura urahagarara, repubulika ya kabiri umuganura urahagarara, ariko tugira amahirwe FPR Inkotanyi imaze kubohora igihugu isubizaho umuco nyarwanda, isubizaho umuganura. Kugeza uyu munsi niyo mpamvu uyu munsi turimo turawizihiza. Ese ubundi umuganura bisobanura iki? Ubundi mu magambo asanzwe umunsi mukuru w'umuganura wanavuga ngo ni nk'umunsi mukuru w'isarura mu yandi magambo, ariko umwami kubera imiyoborere myiza yari ihari yagomba guteranya abaturage kugira ngo ubwa mbere na mbere bishimire umusaruro, bishimire ibyo bagezeho. Icya kabiri nacyo kwari kugira ngo bagire na gahunda, bati ese gahunda iri imbere tuzabigenza gute? Aho bagize imbaraga nke bakahakomeza kugira ngo umusaruro uzagume utera imbere. Ni nayo mpamvu umuyobozi wacu w'akagari arangije ashoboje kutubwira ibyo akagari twagezeho uyu mwaka, aratubwira na gahunda iri imbere. Ubundi iyo niyo gahunda y'umuganura, kwishimira ibyagezweho no gufata gahunda y'umwaka iri imbere, kugira ngo niba ahantu hagenze nabi bakosore, kugira ngo bazamure umusaruro uzateje imbere. Niyo mpamvu urabona ubuyobozi bwacu bukuru budahwema kudushishikariza kuguma dutera tujya imbere
ngira ngo murabona aho u Rwanda ubu rugeze, usibye na hano no hanze ngira ngo murabona inama nyinshi ziza hano baje kureba ese aba bantu babigirije gute, byagenze gute. Namwe numva muze makuru bavuga ati umuntu w'umuyobozi wo muri Afurika avuga ati kubera iki tutarebera ntabwo yabuze igihugu, ngira ngo yanse yuko bahava bibaza ngo mwasingiza u Rwanda, ariko kubera iki tutareba aho abandi bavuye bageze ubu kandi hashimishije kugira ngo natwe tubigenze uko nguko. Jewe byumva numvise yuko yavuga u Rwanda ni muri gahunda rero. Umuganura udushishikariza ese tukishimira ibyo twagezeho, ariko tukanasanga gahunda y'ibiri imbere uko dutera tujya imbere tuvuga ngo tuva mu bwiza tugira gute tujya mu bundi.